Hey, wari uzi ko ubucuruzi bwa mobile money ari business itunze abantu benshi? Abadamu batunze ingo zabo kubera ubucuruzi bwa mobile money, abapapa batunze ingo zabo kubera ubucuruzi bwa mobile money, abakobwa, abasore, ingeri zose zibayeho kubera ubucuruzi bwa mobile money. Wari uzi ko uyu munsi ushobora gushora amafaranga ibihumbi 100 ukajya winjiza nibura amafaranga ibihumbi 5 ku munsi? Washoye amafaranga ibihumbi 100 gusa. Bikorwa gute, bigenda gute kugira ngo ushore amafaranga ibihumbi 100 mu bucuruzi bwa mobile money winjize amafaranga nibura ibihumbi 5 ku munsi? Nujye kure y'iyi video ngiye kukubwira kuntu ushobora gushora amafaranga ibihumbi 100 muri mobile money ukinjiza nibura amafaranga make ibihumbi 5 ku munsi kandi utagize ikindi kintu utakaza. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri BVI Empire, nguhaye ikaze hano ni mu rugo. Njyewe nitwa Jean Marie Vianney, ndi umu agent wa mobile money. So niba ari ubwa mbere rero kuri BVI Empire, tunyuzaho ibiganiro bya business, entrepreneurship, CRB, banke, taxe n'ibindi byose bijyanye no kwihangira imirimo bishobora kugeza abantu kuri financial freedom. Niba ari ubwa mbere rero, make sure you subscribe and smash on notification bell kugira ngo video tuzashyiraho ejo itazagucika, kuko nayo izaba ari ingirakamaro. Now let's go.